amahoro y'Imana kubakurikiye F1 rwa TV bari mu ntara zitandukanye iburasirazuba iburengerazuba amajyepfo n'amajyaruguru ndetse no mujyi wa Kigali. Turashimira cyane kandi abantu badukurikira bari hanze USA, mu Bwongereza, Ubutaliyani n'ahandi hatandukanye. Nkuko bisanzwe rero dusanzwe tubazanira abatumirwa batandukanye, noneho uyu munsi twahuye n'umunyempano yicaye iruhande rwanjye, n'umunyempano rwose kuko naramukunze cyane, nakunze ibintu akora, yigana amajwi atandukanye, yigana abanyamakuru, yigana abantu batandukanye. Reka ntangire mubaha rwose abibwire wariwe. Amazina yanjye mu buryo busanzwe nitwa Nkunzi Ngabirisa. Nkunzi Ngabirisa, uraho neza, urakomeye? Ndashima Imana kabisa. Ndabona rwose umeze neza pe. Yego. Rero abakunzi bacu bakunda udushya cyane, ariko nanone ndabona neza rwose bari bukwishimire bitewe n'ibyo tuzaniye, ukuntu hari ibintu bihambaye, sibyo? Nkunzi Ngabo Elisa, mbere na mbere ubundi uri muntu ki, twibwire muri rusange. Nta bidasanzwe navuga bihari, gusa ndi umuntu nk'abandi nyine, ndi umuntu bisanzwe, ndi umusore. So mu buzima busanzwe nyine ndasanzwe, nta kidasanzwe mfite. Niba atari ibanga, Nkunzi Ngabo Elisa, akazi kawe ka buri munsi ubundi ukora iki? No, nta kazi mvuga kare ka buri munsi, wenda mvuga ngo ndabyuka ndagenda, ejo nzagenda, ejo bundi nzagenda. Oya, ndi umunyabiraka bisanzwe nk'abandi. Utinje umunyabiraka bisanzwe nk'abandi, nta kibazo. Reka twigarukire cyane ku cyatuzinduye, reka tugaruke ku mpano yawe. Impano yawe yo kwigana amajwi y'abanyamakuru, abahanzi batandukanye, ese hariko wadusogongezaho byibura? Nk'umuntu ubasha kwigana neza, ugufasha nyine mu buzima bwa buri munsi, wa kwesipiye ukumva ikiganiro cye, ukaba waramukurikiye ukumva ni ibintu byiza cyane, wadusogongezaho gatoye? Ntago navuga wenda ngo hari ibirenze uko Imana yabimpaye, niko nanjye nabyakiriye. Navuga ko wenda umuntu mfataho notion cyane ku ijwi rye ni munana, bitewe n'uko nagiye nkurikira ibiganiro bye agenda akora akiri kuri flash, naramukurikiranaga kugeza n'iyi saha. Ntago rero navuga ngo ntaryo nzi, wenda sindizi ku rwego rwe, ariko ndagerageza nk'uko agiye mbyiyumvamo. Nyine uraturebera nk'ikiganiro kimwe cya Alphonse Muhire Munana, wenda sibyo? Utwiganireho gatoya twumve ukuntu bimeze. Ntago navuga wenda ngo hari ikiganiro naba mfite mu mutwe, ariko just njye nakufata ibyo numva bishoboka byanjye bishoboka, just nkabiganira mu ijwi rye, ibyo byo nabishobora nayo. Okay, ugiye noneho kwegeranya uko icyegeranyo cyawe, sibyo? Gisanzwe ariko muri rya jwi rye, nkuko cyagiye duhura ubwa mbere wabikoze, nkumva urarenze cyane, niyo mpamvu byaduteye no kuzana kuri F1 rwa TV, sibyo? Ugiye gutangira noneho. Mwongeye kwirwa nshuti mwese, muduteze amatwi aho muherereye, haba mu Rwanda ndetse no mu mahanga, mu turere turimo ndetse n'utwe ibiyaga bigari, ibihugu byose aho biherereye bibasha kutubona. Tubifurije ikaze kuri iyi mikoro, jyewe ugiye kubaganira rino jwi rya Munana, nkaba nanone tugiye kuganira ku bintu bitandukanye hano mu Rwanda ndetse no mu mahanga, kugira ngo impano zacu zigende zisukiranye, kandi Imana igikomeze zihe umugisha ndetse n'abatubona. Ubwo ntibyagutungura ko tugiye kuganira kuri iyi mikoro ari ubwa mbere, aribwo bwa mbere mugiye kutubona cyangwa se kubona isura yacu, ariko ndabasuhuje mwese aho muherereye, mugira amahoro y'Imana, kandi bishimire cyane. Nizira neza abakurikiye F1 rwa TV, mujye hasi mwandike komenti, mutubwire uko ibintu bibona, uko mubona uyu mutumirwa wacu, niba mwabyishimiye azanagaruke, sibyo? Rero dukomeze. Ariko se njyewe njya nibaza cyane, ubundi ibi bintu wabitangiye ute bijya kukuzamo, ubundi wabyumvisha ute muri wowe bijya kukuzamo? Bijya kunzamo nka 2014 nibwo
nari ntangiye kumva ibiganiro bya munana just kugira ngo bundi ikiganiro cyo cyose cyacagaho cyose nitaga niyo nabaga ndi gukora ibindi nahitaga nifuza kuba nabireka nkajya kumva ikiganiro munana akora just nkumva ikiganiro ariko nje nshaka kumva ijwi ya ikintu cy'ambere wenda nshobora kuvuga kugira ngo uvuge ikintu cyangwa se ugere ku kintu nuko hari ikindi kintu wigomwa kandi nanone bikaguhereza motivation kumva ko hari ahantu bizagera ukarifata hari ikizere wumva ufite cyo kuzarifata just ukakunda ibikorwa bye byose ukavuga uti mbashije kumubona byagenda gutya na gutya mbashije kujya numva ikiganiro buri munsi byazagenda gutya gutyo gutyo niko bigenda biza reka noneho twinjire mu buryo bwa business uburyo bwo kwigana amajwi y'abantu kugira ngo ube wabasha kubibyaza umusaruro ubundi uba wumva bizashoboka ya ntago ntavuga ngo ntibishoboka nanone sinavuga ngo birashoboka kubera ko Imana niyo ipanga gusa nzi neza ko n'umuntu iya bitse ikintu akibitse mu haba mu mutiba nkuko kera babikaga haba mu bundi bubiko haba muri banki bumva igihe kimwe uzagira gute uzagikenera ukagikoresha ntago rero navuga ngo mfite intumbero zo kuvuga ngo reka mpite nkikoresha just n'ubu ndi kugikoresha naho ubu ngubu kuba nicaye ha nkize kuri mikoro mpa ikaze nabwo irakoze ndese utarifite yaje ese njewe ibi byose biba bintera kwibaza ukiri ku ishuri ukiri umwana mutoya nago impano n'ubundi wumvaga ikurimo nk'umusingi mutoya ubundi impano ijya kunzamo natangiye nsa n'umuhanzi muri gihe winajye numva indirimbo nkumva naririmba nkumva nanjye igihe kimwe nzazikora just nigeze no kuyikora ntabwo byarangiriye aho ngaho narigize gutya cya kudufaranga nyine ndatuzuzuganya mu turaka twose dushoboka nkora indirimbo urumva igitekerezo cyo guhanga cyanjemo niga muri primary mu 5e ya nibwo na nari mfite kuba numva naririmba njya no mu makorali y'abana mu nsengero so ariko ndavuga nti gihe kimwe Imana izamu ibindi byose rero byaje byuzurizaho byo natekerezaga ya numvishe uzi kwigana Alphonse Muhire munana cyane bintera kwibaza nti ese wenda ni iki kintu cyaba cyaraguteye guhitamo ijwi rye kugira ngo uryigane ese ni ibiganiro akora byiza bigufasha mu buzima bwawe ese ni ukugira ngo uzabikore bikubyarira amafaranga ubundi urambwira nk'ibintu nka bitatu cyangwa bibiri byaba byaraguteye kwigana ijwi rye ya murakoze ntago navuga ko wenda narishatse ku buryo bwa business ariko nyumva ko rigomba kumbamo Imana numva iri impaye numvisha ari iby'agaciro kuba nkunda ikiganiro cye nkunda kumutega amatwi kenshi kuba numva mukunda just ijwi rye rikanzamo wenda bibaye ngombwa Imana yampaye nk'uko yabimpaye yampereza n'ubundi n'ibindi kabishyiraho Imana yiguhaye ikintu kimwe igenda ishyiraho imigisha igenda yuzuzanya wenda nk'uko warumbajije ku kibazo cyiza mbonye nk'uburyo hari abantu bakora ibirori bakavuga bati turashaka umuntu udusetsa umuntu tuganiriza mbese hari ukuntu umuntu aba ashaka kuruhuka mu mutwe akavuga ati ndumva nahamagara kanaka ndumva yadukorera yavuga muri iri jwi akavuga ikirori cyacu akadusomera amakuru y'uwo munsi areba live just muri iri jwi ukajya kubona ukabona baguhisemo ya ni ibintu biba biri byiza cyane ntago navuga ko ari bibi ni ibintu byiza kubera ko iyo ubashije kujyayo ugatinyuka mikoro ukatinyuka abantu benshi ukaganira muri rya jwi n'undi abasha kukubona akavuga ati nanjye nzamutumira nanjye nza ugasanga ifungo riraje ubwo ntago yagutumira ari buguha ubuntu ari kubwira ngo urakoze no iyo gutumiye byanga byakunda akantu karaza niko kugenda umuntu ari byaza umusaruro niko nabibona ya ni uti niko nabibona yes hari ikindi cyegeranyo wadukorera gitoya wenda
kuri sije wahitamo ubwawe ku giti cyawe nka munana nka mwana funzi nka munana mwana funzi ariko nawe tuzamugarukaho nawe ngo urabizi cyane kubikora just birashuka ngaho twigana none nka mwana funzi ubwo twa ndavuga ku buzima bw'iki giti twicaye munsi nta kibazo uvuge ku buzima bw'iki giti twicaye ndatangira mvuga ubuzima bubayemo igiti kibayemo kugira ngo kibeho kugira ngo imvura igwe ubutaka bubeho kugira ngo tubeho kamvome hafi murakoze mwese kudutega amatwi twishimiye ko mwumva ibiganiro byacu bitambukira kuri iyi radio twumva ko mutwumva neza uko mubitekereza nuko mubitegura buruko tugiye gukora ikiganiro ikiganiro turi gukora kuri uyu munsi live ni waruzi ko je ni twese umaire mwanafunzi ikaze tugiye kuvuga ku giti imibereho yacyo ubutaka ndetse n'abantu uburyo igiti gibasha gutanga message mu kirere ikirere kigata kikenera kaho hantu hamanuka imvura kubera ko hari ibindi bintu bikiri munsi nta bindi bintu bikiri munsi uretse twebwe inyamaswa ibiti ndetse n'amazu igiti ni ukuvuga ngo iyo umuyaga uhushye werekeza mu kirere aho hantu umuyaga uzamukiye umuyaga uhita werekeza mu cyoko cy'imvura ni ukuvuga ngo imvura iyo iramanuka ikaza muri hahandi muri bwa butaka bwatangiwe message ubwo ni ukuvuga yuko ako kanya imvura imanuka ikagwa kuko biba bibaye ngombwa ni ukuvuga ko iyo imvura iguye abaturage benshi baba mu byaro batabasha kuvoma ku marobine bahita bihutira kureka bagatereka ibintu ku mureko ako kanya y'amazi aguye muri ya mizi ya cya giti kibasha kuba cyahita kibyibuha kikagaba n'amashami meza n'amababi yacyo agatoha iyo gitoshye cyohereza umuyaga mwiza ufite agusijene tubasha guhumeka tukabaho neza dutunganiwe ni ukuvuga ngo ubwo butaka nabwo buroroha aho umuhinza kubisisuka ntihamugore n'umwaka uhazamutse ukazamuka umeze neza mwabyumvise neza niko bimeze kubera ko Imana ijya kurema ubutaka yabushyize hazakomera ibushyira n'ahazoroha yari iziko tuzabaho nge ni twese umari mwanafunzi ndabashimiye urakoze cyane rwose ndumva ari byiza cyane ahubwo nari naryohewe kuko nanjye nkunda ikiganiro cya Ismail mwanafunzi nari naryohewe cyane ndizera neza ko n'abakunzi ba F1 rwa TV baryohewe kandi bishimye cyane ni igitangaza ese harundi muntu wabuze kwigana ijwi rye ndarifite ariko ndarifite rwose nta kuko nta ntago mfite rimwe simfite abiri simfite atatu ndayafite uyu nubundi uyu ni umunsi rwose wawe twaguteguriye ni umunsi ugomba kugaragaza ibyo ushoboye sibyo ducishirize rero undi muntu waba ufite ijwi rye sibyo ya na kibazo murakoze gusa mfite ijwi ry'umuntu mukuru hano mu gihugu mfite ijwi rya perezida yari nta kibazo ariko warivuga nawe tukumva uko bimeze niba ubishobora neza ya wenda we yagiye kuvuga nka discours gusoma discours yagiye kuvuga ijambo mu rubyiruko hari amagambo agenda yibandaho agarukaho just wenda reka nibande ku rubyiruko wenda nkiyabwira urubyiruko yarusuye muri kaminuza mu ahantu runaka mu bikorwa by'urubyiruko cyane cyane kumwe hari kariho turi na kubwira ngira ngo yego murakoze muraho mwese muraho neza nshimye ko basanze mumeze neza nanyiteguye neza cyane ko ari nawo munsi dufite mukuru nkunda gusura urubyiruko cyane ibikorwa byanyu ubushobozi bwanyu
Ya niyo motivasyo y'igihugu. Sibyo? Navuga ko wenda mu bintu bibangamira urubyiruko. Mu bintu bituma urubyiruko rutabaho uko rwifuza, rutabaho uko twifuza, uko dutekereza. Hari ibintu bitugota. Hari ibintu bitubuza kugira liberté yo kumva ko twakunga ubumwe, kumva ko twakisanisha n'igihugu. Kumva ko urubyiruko rutakwisanisha n'ubuyobozi. Icyo kintu nta kindi. Ibiyobyabwenge. Iyo tuvuze ibiyobyabwenge hazamo itabi. Hakazamo inzoga. Hakazamo kutumva icyo umuntu ashobora kugusaba, kukubwira, kukungura ibitekerezo ukumva ko ufite amaraso yawe, ufite buri kimwe. By'umwihariko niyo mpamvu dutegura iki kiganiro, niyo mpamvu buri gihe iyo mvuze ku rubyiruko mvuga icyo kintu cy'ikiyobyabwenge nkakigarukaho. Mukanywa isigara, sinzi harya mumfashe ibindi bintu Justin n'urumogi. Umogi muraruzi. Kujya muri ibyo bintu ukajya mu nzoga zikakubata, ibyo wize bitaye agaciro. Ni byiza kuwiga ufite intumbero. Ni byiza kukora mu rubyiruko rwawe, mu maraso yawe, mu myaka yawe ufite, ugakora ufite intego. Ariko reka nzirikane ko ibyo ngibyo mwebwe atari ko mumeze. Murakoze, mwagize neza, nzagaruka tuganire mbasure. Tuganire neza kandi nishimiye ko ibyo mwumvise bibi mwabiretse mugiye guhinduka. Murakoze, mugire umunsi mwiza. Uri umuhanga pe. Ndabivuga nemye, uri umuhanga, ubikoze neza cyane. Reka twigarukire rero ku bafana bawe cyangwa abandi bantu bashobora gukunda nk'ibintu ukora. Ese bakubona bate? We ntago kumbona bigoye. Kumbona ntago bigoye kuko akenshi na kenshi nkunze kubaho nta telefoni mfite. Nkumva nyine nibereye mu buzima bwanjye butuje busanzwe. Nimvira radio nkumva nta kibazo mfite, just winda njye ntunga telefoni. Iyo numva hari umuntu mpa location akambwira ko nshaka, akambwira ko yifuza kumbona cyangwa se yifuza ko tuvugana, just aho hantu ho nshyiramo ingufu nkashaka telefoni. Ariko uburyo wa nanone bwa kabiri bambonamo, mbahani Rwamagana, mbi Rwamagana shobora kumbura muri karitsiye imwe ukambona mu yindi. Afite kumbura akavuga ngo wa musore twerisa uvuga nka Kagame, uvuga mwanafunzi, just abantu bose baba banze muri make ko kubona ntufatika kuko nanyene naragushakishije narakubuze. Ahubwo ndashima Imana uburyo nkubonyemo rwose, n'uburyo ntari nateganyije cyane, ni nkamano mbese mbonye. Rero Elisa, wakoze cyane kubana natwe, wakoze kuza kutubira umutumirwa hano kuri F1 rwa TV, kandi turagusezeranya neza ko tuzongera tuzagutumira kugira ngo ugaruke none wongere uduhe ikiganiro cyiza. Wakoze cyane rero. Mwakoze kunyakira kuri mikoro yanyu, nanjye ndabashimiye. Sawa sawa. Okay.